amahoro ya Yesu abane nawe muvandimwe. Nongeye kuguha ikaze muri rwa ruhererekane rw'ibyigisho ufite umutwe uvuga ngo intwari mu kwizera. Tugeze ku munsi wa kane. Uyu munsi tugiye kuganira ku ntwari ya kane yitwa Aburahamu. Ni intwari izwi cyane mu kwizera. Ndagira ngo nguhe ikaze rero. Uracyari kumwe na Tuyisenge Elade. Reka dusenge. Mwami wacu, mubyeyi dukunda, tugushimiye amahirwe uduhaye yo kubumbura ibyanditswe byera. Mbega uburyo tuguhendahenda ngo ubumbure imitima yacu, ubumbiremo ijambo ryawe. Tuguhaye ikaze mu mitima yacu kugira ngo tubere umwigisha mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo dutangire ikigisho cyacu ubwo dukomeje insanganyamatsiko ivuga ngo intwari mu kwizera. Tukaba tugiye kuganira ku ntwari ya kane yitwa Aburahamu. Ndagira ngo dutangire ikigisho ngusomera mu Baheburayo igice cya 11 umurongo wa 6. Haranditswe ngo ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko yegera Imana akwiye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Ndashaka ko wita kuri iri jambo, ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Ndifuza kukubwira amagambo amwe abantu batandukanye bagiye bavuga ku ngingo yitwa ukwizera. Uwitwa Marcus Tarius yavuze amagambo avuga ngo umuntu w'intwari aba yuzuye ukwizera. Umuntu w'intwari burya aba yuzuye ukwizera. Noneho umuntu witwa Paulo Coleo yaravuze ngo nta n'umwe muri twe uzi ibishobora kuba mu munota umwe uri bukurikireho, nyamara dukomeza kujya mbere kuko twiringira, kuko dufite ukwizera. Ntabwo tuzi mukuri biri bube mu kanya, ariko nubwo bimeze bityo dufite ukwiringira, dufite ukwizera. Niyo mpamvu dukomeza kujya mbere, we keep going forward. Noneho undi yaravuze ngo gundira ukwizera ushikame, ibintu bizagenda neza. Hashobora kubaho imiraba ubu, ariko imvura ntishobora kugwa iteka ryose. Ndasubiramo aya magambo meza. Gundira ukwizera ushikame, ibintu bizagenda neza. Hashobora kubaho imiraba ubu, ariko imvura ntishobora kugwa iteka ryose. Mbese muvandimwe, wabona ibintu bitari kugenda neza uyu munsi? Wabona ibintu bitari kugendekera neza aka kanya? Mbese wabona imibereho yawe ya Gikristo ikomeza kugenda izambagurika? Rero inama ugirwa, gundira ukwizera ushikame, ibintu bizagenda neza. Hashobora kubaho imiraba ubu, ariko imvura ntishobora kugwa iteka ryose. Byashoboka ko uhanganye n'imiraba y'ubuzima, byashoboka ko uhanganye n'imiraba mu kwizera, ariko gundira ukwizera ushikame, kuko imvura uhanganye nayo aka kanya ntizagwa iteka ryose. Noneho umuntu witwa Max Lucado yaravuze ngo ukwizera si icyizere cy'uko Imana izakora ibyo ushaka, ni icyizere cy'uko Imana izakora igikwiye. Ukwizera si icyizere cy'uko Imana izakora ibyo ushaka, ni icyizere cy'uko Imana izakora igikwiye. Haleluya. Noneho umuntu witwa Thomas Aquino yaravuze ngo ku muntu ufite kwizera ubusobanuro si ngombwa, ku muntu udafite ukwizera ubusobanuro bwose watanga ntacyo bwamara. Aya magambo arakomeye. Ku muntu ufite ukwizera ubusobanuro si ngombwa, explanation is not necessary. Ku muntu ufite ukwizera ubusobanuro si ngombwa. Noneho ku muntu udafite ukwizera ubusobanuro bwose ntacyo bwamara. Niba ngo niba umuntu afite kwizera ubusobanuro ugomba kongeraho ntabwo ari ngombwa, ariko umuntu niba adafite ukwizera ubusobanuro bwose wamuha, ndakubwira ngo nta kintu bwamara, ntacyo bwatanga, ntibushobora kumwemeza. Niyo mpamvu turi kwiga insanganyamatsiko ivuga ngo intwari mu kwizera. Ni za ntwari twize. Ejo hari ikintu nababwiye mu cyigisho twiganye ejo, nababwiye yuko intwari mu kwizera zagiye zirangwa n'ibintu bikomeye. Twabonye ko kwizera kwabo ntikwigeze gukenera proofs. Ntabwo bigeze bakenera kutanga umugabo bw'ibyo wababwiye kugira ngo babone babyemere cyangwa babyizere. Icya kabiri, twabonye ko kwizera kwabo kutari gukeneye investigations, ntikwari gukeneye iperereza. Cya gatatu nababwiye, ntikwari gukeneye evidences. Ntabwo byari ngombwa yuko bitangira umugabo ibyo ugiye kuvuga kugira ngo babone babyemere. Noneho kano kanya ko nkongereyeho ikindi kintu kivuga ngo faith doesn't need explanations.
noneho ngire ikivuga ngo ukwizera burya ntigukenera ibisobanuro. Rero nicyo hano nari nkubwiye uyu muntu witwa Thomas Aquinas yaravuze ngo ku muntu ufite ukwizera ubusobanuro si ngombwa, ku muntu udafite ukwizera ubusobanuro bwose ntacyo bwamara. Noneho umuntu witwa G.M. Barrie yaravuze ngo impamvu inyoni zibasha kuguruka ariko twe ntitubibashe ni uko zifite ukwizera kuboneye, kuko kugira ukwizera ni ukugira amababa. Wow, iyi ngingo ni nziza. Impamvu inyoni zibasha kuguruka ariko twe ntitubibashe ni uko zifite ukwizera kuboneye, kuko burya kugira ukwizera ni ukugira amababa. Mbega amagambo meza! Uburyo umuntu afite ukwizera aba afite amababa ntawe atagera, kandi uburyo umuntu afite ukwizera aba afite imbaraga. Faith is strength. Kwizera ni imbaraga. Faith is wings. Kwizera ni amababa. Uburyo ufite ukwizera washobora ikintu cyose. Uburyo ufite ukwizera wajya ushaka kujya hose no mu ijuru wajyayo. Twarabibonye ku bantu batandukanye, twabonye Henoki, twaramubonye nubwo yari akiri ku isi, ariko twabonye ko mu kwizera yari atuye mu ijuru. N'uyu munsi byakunda. Noneho umuntu witwa Robert Schuller yaravuze ngo uko witoza kubara imigisha yawe ni kuvumbura ku kwizera kwawe kongiye guhembuka. Wonderful. Uko witoza kubara imigisha yawe ni kuvumbura ku kwizera kwawe kongera guhembuka cyangwa se kongiye guhembuka. Vandimwe, indirimbo tugira iravuga ngo count your blessings and name them one by one. Bara imigisha yawe maze ugende uyandika mu mazina umwe, uyandike mu mazina. Buriya uko ubara imigisha yawe ni ku kwizera kwawe kugenda guhembuka. Hari igihe ugera cyo mu gucika intege, ariko mu gihe wageze mu gucika intege, ibuka ya mana ya cya gihe. Ibuka ya mana yakurengeye igihe bari bagiye kukwica. Ibuka ya mana yakubaye hafi igihe ubuzima bwari bwanze. Ibuka ya mana yakubaye bugufi ukabona akazi igihe byari byanze, nta mwene wanyu ukubereyeyo. Igihe ubona ibintu byahagaze, ibuka ya mana. Igihe rero uri kubara imigisha yawe ugenda uyandika mu mazina umwe, ukwizera kwawe kurahembuka. Nyamuna wikwemera yuko gushidikanya kugutuza mu gihugu cy'ishidikanya mana, ahubwo bari imigisha yawe. Umuntu witwa Martin Luther King ni umuntu uzwi cyane. Martin Luther King yaravuze ngo ukwizera ni ugutera intambwe ibanza n'igihe waba utabona ingazi ziri bukurikireho. Ukwizera ni ugutera intambwe ibanza n'igihe waba utabona amadaraji cyangwa se ingazi zose, utabona ingazi zikurikiraho. Ngiye guhera kuri iyi mvugo y'uyu mugabo witwa Martin Luther King maze nimbike tujye ku muntu tugiye kuganiraho muri kano kanya. Ukwizera ni ugutera intambwe ibanza n'igihe waba utabona ingazi ziri bukurikireho. Nagira ngo duhite dutangira twigane umuntu witwa Aburahamu. Uyu mugabo aranejeje. Uyu mugabo wamwandikaho ibitabo byinshi, wamwigishaho ibyigisho bimara umwaka. Uyu mugabo wamwigishaho amavuna, wamukuraho amavuna maremare. Ariko munyemerere tumufataho akanya gato tugire bike tumuganiraho mu ntwari mu kwizera. Turasoma urwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 8 tugeze ku murongo wa 10. Haranditswe ngo kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yari agiye kuragwa, nuko agenda atazi ya murongo wa 9. Kwizera niko kwatumye aba umusuhuke mu gihugu yasezeranijwe, akaba nk'umushyitsi muri cyo, akabana mu mahema na Isaka na Yakobo, abaraganywe nawe ibyo byasezeranijwe, kuko yategerezaga umudugudu wubatswe ku mfatiro uw'Imana yubatse ikawurema. Dusome n'umurongo wa 17 tugeze 19. Haranzwe ngo kwizera niko kwatumye Aburahamu atamba Isaka ubwo yageragezwaga, kandi dore wasezeranijwe ibyasezeranijwe yari agiye gutamba umwana we w'ikinege. Uwo yabwiwe ibye ngo kuri Isaka niho urubyaro ruzakwitirirwa. Murongo wa 19, kuko yibwiye yuko Imana ibasha ndetse kuzura n'abapfuye, nicyo cyatumye amugarurirwa nk'uzutse. Ndagira ngo dusome n'amagambo dusoma mu gitabo cy'Itangiriro igice
cya 12. Ndakwibutsa ko igitabo cy'itangiriro ni igitabo gikwiye kwigwa cyane muri iminsi y'imperuka. Turi kwiga icyahesheje abandi gutsinda mu gihe cya kera, ngo twige ibanga bakoresheje kugira ngo natwe dutsinde mu gihe cy'imperuka. Kandi turi kwiga icyahesheje icyatumye benshi batsindwa mu gihe cya kera, kugira ngo tukizibukire tuzabashe gutsinda mu gihe giheruka. Itangiriro igice cya 12, turasoma duhere ku murongo wa mbere dukomeze hepfo. Uwiteka ategeka Aburamu ati, va mu gihugu cyanyu, usiga umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha. Umurongo wa gatatu, ndawukunda. Kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimwe imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Umurongo wa kane, Aburamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse, Ruta ajyana nawe. Ubwo yavaga i Harani, Aburamu yari amaze imyaka 75 avutse. Aburamu ajyana Sarayi umugore we na Ruta umuhungu wabo n'ubutunzi bwose bari batunze n'abantu baronye i Harani, bavanwayo no kujya mu gihugu cy'i Kanani. Kanani ubwaho niho basohoye, wenda ngarukire ahangaha. Ariko ndagira ngo turaza no gufata igihe tuganire mu bindi bice bitandukanye. Nkubwiye ko tujye kuganira ku ntwari ya kane ivuga Aburahamu. Ngitangira ndagira ngo nkubwire yuko uyu muntu witwa Aburahamu ntabwo yatangiye yitwa Aburahamu, ahubwo yatangiye yitwa Aburamu. Ibyo byatwigisha ikintu gikomeye. Hari abantu batandukanye twagenda twigiraho. Hari umuntu bibiri yivuga witwa Sawuli. Sawuli nawe bibiri mutubwira ko igihe cyaje kugera agahinduka Pawulo. Hari undi muntu witwa Yakobo. Bibiri itangira imuvuga ari Yakobo, ariko igihe kiza kugera bibiri irangiza imutubwira nka Isirayeli. Ibyo hari ikintu byatwigisha muri kano kanya. Vandimwe, uyu ni umubatizo. Uyu ni umubatizo ukomeye Imana ikorera umuntu wemeye kuyizera. Iyi ni impinduka Imana ikorera umuntu wemeye kuyizera. Iki ni igishushanyo, ni ikigereranyo cy'impinduka zo mu mutima no mu mibereho Imana ikorera umuntu wese uyizeye. Ntabwo Aburamu uko yahamagawe yakomeje kubuko, ahubwo yakomeje gukura mu kwizera. Nk'igihamya cy'uko yakuze mu kwizera, ahindurirwa amazina. Tuzabivuga neza tugeze ku muntu witwa Yakobo. Ariko icyo nshaka kukubwira, icyo tugomba kukizirikana, tuvuge urugero nka Pawulo. Uyu witwa Pawulo wari witwaga Sawuli. Izina rya Sawuli ryari izina rimuteye ipfunwe cyane, ryari izina rimwibutsa amateka mabi. Yari umwanzi w'Imana, yari umuntu urwanya Imana. Ariko izina Pawulo ryari izina ryerekana victory, ryerekana intsinzi, kuko yaratsinze. Imana yaramutsindiye, imunyaga Satani. Imana yaramurwaniye, kuko habayeho urugamba hagati y'Imana na Satani. Satani n'Imana barwanira Sawuli, ariko kwereza Imana iza kwegukana igikombe, itsindira Sawuli. Maze nk'ikimenyetso cyerekana yuko Imana yamutsindiye, ihita imwita Pawulo. Izina Pawulo ryari intsinzi y'Imana kuri Satani, maze Pawulo akajya abazirikana ko Imana yamutsindiye, kandi akaba imibereho igaragaza gutsinda. Rero umuntu witwa Aburamu nawe igihe cyarageze ahinduka Aburahamu. Icyo cyari ikigisho gikomeye. Nagira ngo tubanze dutekereze iki kintu, uzirikana amagambo nakubwiye. Martin Luther ya King yaravuze ngo ukwizera ni ugutera intambwe ibanza. N'igihe waba utabona ingazi ziri bukurikireho, utabona ingazi zose, ndagira ngo ubanze wumve uyu muntu witwa Aburamu yari muntu ki. Turakoresha igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Turaza kugenda ibya Aburamu. Ni byinshi byavuzweho byinshi. Ushaka kubyiga neza, igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, icyigisho cya 60 kugeza icyigisho cya 11 kugeza ku cyigisho cya 13, kuva ku rupapuro rwa 60 kugeza ku rupapuro rwa 77. Ariko reka tujye tuvuge bike ku muntu witwa Aburamu cyangwa se Aburahamu. Reka twumve nyuma y'ibyabereye i Beteli, gusenga ibishushanyo byongeye kugwira hose, maze Uwiteka nawe ageza ubwo abihorera bakomeza kugendera mu nzira zabo mbi. Ariko itoranya Aburahamu wo mu muryango wa Shemu, imuha kumvira amategeko yayo mu miryango izakurikiraho. Nituvuga Shemu, umwibuke ko ari umwana wa Nowa. Mwibuke ko intwari ya gatatu twaganiriye umunsi w'ejo yari intwari yitwa Nowa. Nowa yari wari ufite abahungu batatu, umwe witwaga Shemu.
rero Aburamu akomoka mu rubyaro rwa Shemu, urumba ni descend cyangwa se ni umuntu ukomoka mu kwa Noa. Noa kandi ukomoka kwa kwande, ukomoka kwa Adamu. Ndagira ngo rero mwumve, umuntu witwa Aburamu akomoka mu rubyaro rwa Shemu, sekuru akaba yaritwaga Noa. Noneho ngo ariko itoranya Aburahamu wo mu muryango wa Shemu, imuha kumvira amategeko yayo mu miryango izakurikiraho. Uherekera kose Imana yahoraga izigama agasigisigi ko gukomeza ibyahishuwe byera by'ubushake bwayo. Ndagutangariza yuko n'uyu munsi Imana ifite agasigisigi mu isi iri katolike, mu isi ya benshi, mu isi iri universelle. Imana ifite agasigisigi gakomeza amategeko yayo. Mbega uburyo nejejwe no kuba muri ako gasigisigi. Ni agasigisigi kagiye kurwana match iheruka, kagiye gukina match iheruka, urugamba ruheruka ruhanganishije impande ebyiri, uruhande rw'Imana n'uruhande rwa Satani. Ako gatsiko Bibiliya yakavuze neza ngo nibo bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Still turacyari ku ngingo yo kwizera. Ako gasigisigi kagomba kurangwa no kwizera. Niyo mpamvu turi kuganira intwari mu kwizera. Kurikira wumve. Umuhungu wa Tera, ubwo Tera ni papa w'Aburahamu. Umuhungu wa Tera yabaye umuragwa w'ibyo byizirwa byayo, yirinze gutwarwa n'ubwo buhakanyi, ahubwo akomeza gusenga Imana. Haleluya. Uwiteka yamenyesheje Aburahamu ubushake bwe kandi amuha ubwenge bwo kumenya amategeko ye n'agakiza kabonerwa muri Kristo. Uyu ni Aburahamu, turacyari mu ntangiriro z'umuntu witwa Aburahamu ukomoka kuri Tera, kandi nawe agakomoka kuri Shemu, Shemu nawe agakomoka kuri Noa. Kurikira wumva. Aburahamu yahawe isezerano ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha. Kuri ibyo hongerwaho ihame ko muba mukomokaho hazaturuka umukiza w'isi, kandi muri wowe nimwe imiryango yose yo mu isi izahirwa umugisha. Ariko mbere na mbere, kugira ngo ayo masezerano asozwe, kwizera kwe kwagombaga kugeragezwa, yagombaga kugira icyo yigomwa. Ndagira ngo mbabwire, no gain without cost. Nta kintu ushobora kugeraho nta kintu wigomwe, nta kintu wahombwe, nta kiguzi. Nuvuga ngo every profit needs a cost. Nuvuga ngo ikintu cyose wifuza ku icyo ari cyo cyose wunguka kiba cyakeneye ikintu runaka wigomwe. Hari ikiguzi ugomba kugira kugira ngo ugire icyo ugeraho. Imana ituma kuri Aburahamu iti, va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Aburahamu yagomba gutandukanywa n'imigenzereze ya bene wabo n'inshuti ze. Yagomba kugira imibereho idasani y'abandi, itandukanye n'iy'abisi bose. Ntiyashoboye no gusobanura ibyo yakoze kugira ngo bagenzi be bamwumve. Bene wabo basengaga ibigomana ntibasobanukiwe n'ibyo yaragamije. Niyo mpamvu isomo ryavuze ngo Imana yamuzaniye itegeko iramubwira ku murongo wa mbere ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu, usiga umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Bavandimwe, ndagira ngo mbabwire, ndizera ko abantu bose, abantu benshi, reka ndivuga bose, abantu benshi bifuza ubugingo buhoraho. Ariko ndagira ngo mbabwire, niba wifuza ubugingo buhoraho, wite cyane kuri aya magambo Martin Luther King yaravuze ngo ukwizera ni ugutera intambwe ibanza, n'igihe waba utabona ingazi zose, igihe utabona ahandi hantu uri bushinga ikirenge. Kwizera ni ugutera intambwe ukayerekeza aho Imana ikweretse, bona n'ubwo waba utabona ahandi hantu hari umutekano uri bushinga ibindi birenge. Rero Aburahamu Imana iramubwira iti, va mu gihugu cyanyu, usiga umuryango wanyu n'inzu ya so. Ndagira ngo mbabwire bavandimwe, ubugingo buhoraho butangirana no kugira ibyo usiga. Bibiliya iratubwira ngo mukomoka kuri so Satani. Dawidi we yageze ubwo avuga ngo mubyaha ni mwo mama yambyariye. Rero itegeko ry'Imana riza rikubwira ngo va mu byaha usige. Agakiza iteka gatangira no kugira ibyo umuntu asiga. Ndashaka kukwibutsa yuko kugira ibyo usiga ntabwo ari ibintu byoroha, nta nubwo ari ibintu byoroshye. Agakiza kaza kakubwira ngo siga inshuti, siga so, siga nyoko. Yesu yigeze yivugira ati, naje gutandukanya, naje gutanya umwana na nyina.
umukazana na nyirabukwe. Rero ubu butumwa bwiza twahamagariwe kubwiriza ni ubutumwa busaba abantu kugira ibyo basiga. Imana ikaguhamagarira gusiga inshuti zawe za zindi mwasangiraga ibinezeza by'ibyaha. Imana ikagusaba ahubwo yagusaba no gusiga akazi ka kandi ubona ukoresha urwanya Imana, ahubwo Imana yagusiga yagusaba gusiga bya bindi byari bikubeshejeho, ikagusiga bya bindi wakundaga, ikagusaba gusiga bya bindi binezeza. Bavandimwe, ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko mu kwizera Aburahamu aravuga ati ubwo Imana ibivuze reka ntambuke, ashinga ikirenge cye ahambere ku idarage rya mbere atari yiteze ko hari andi madarage ari bukandagireho. Bavandimwe, iki ni ikintu gikomeye umuntu wese akwiye gutekerezaho. Ntabwo bigombera ubusobanuro, nakubwiye amagambo akomeye, nakubwiye ngo ku muntu witwa Thomas Aquinas yaravuze ngo ku muntu ufite ukwizera ubusobanuro si ngombwa, ku muntu udafite ukwizera ubusobanuro bwose ntacyo bwamara. Vandimwe, ndagira nkubwire, ntuzigere witega kuzigira ubona ubugingo buhoraho ntabyo wigeze usiga. Mbese wasize iki? Imana irazibwira Aburahamu ati umva, siga agakiza gatangirana no gusiga. Muvandimwe, siga iki kintu, ikintu gikomeye cyane. Siga umuryango wawe, siga inzu yasu, siga igihugu cyawe. Vani mukeneye kwiga uru rugendo neza, ndagira ngo ubyumve neza. Ndakurarikira kuzafata akanya ukiga igitabo cy'umugenzi umugabane wa mbere. Ijwi ry'Imana rigera ku muntu witwa Mukristo. Mukristo yari afite urugo, yari afite abana, yari afite imishinga akorera mu gihugu cy'iwabo. Ako ijwi ry'Imana ubwo yigaga ijambo ryayo ahishurirwa yuko ahatuye ari mu irimbukiro, ijwi ry'Imana rimusaba yuko agomba kuva aho hantu. Mukristo asiga umugore we, asiga abana be, asiga n'igihugu cye n'imishinga ye. Ndagira ngo mbabwire yuko agakiza ntabwo bisaba kubyumvikanaho, ahubwo ni ukumvira Imana. Bona nubwo waba utabyumva, bona nubwo abandi baba batabyumva, bona nubwo abandi baba babona uri umusazi, uremera ugasara ariko ugasarira mu Mana. Haleluya. Aburahamu asabwa guhaguruka ajya hazi serikada. Bibiliya yavuze ngo utizera ntibishoboka kwa inezeza. Dukeneye kuba imibereho inezeza Imana ariko tubanje kwizera. Ikindi kintu gikomeye, reka ukurikire wumve, turasoma ngo kumvira kutarangwamo gushidikanya Aburahamu yagize ni kimwe mu bihamya bishimishije cyane byo kwizera tubona muri Bibiliya yose. Soma Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 8. Yisunze isezerano ry'Imana maze ava iwabo no muri bene wabo n'igihugu cy'amavukiro ajya aho Imana yamubwiye kujya. Kwizera niko kwatumye aba umusuhuke mu gihugu yasezeranyijwe, akaba n'umushyitsi muri cyo, akabana mu mahema na Isaka na Yakobo abaraganywe nawe ibyo byasezeranijwe. Vandimwe, iki ni ikintu gikomeye cyane. Hari amasano akomeye cyane yashoboraga kumubuza gusiga igihugu cy'amavukiro, bene wabo ndetse n'urugo rwe, ariko ntiyashidikanyije kumvira ijwi ryamuhamagaye. Ntiyashatse kubaza ibyerekeye igihugu cy'isezerano, niba ubutaka bwararumbukaga cyangwa ko haba ubuzima buzira umuze. Igihugu cyiza ku isi cyari icy'Imana yari imweretse guturamo. Haleluya. Nagira ngo iki kintu mucyumve, yari afite icyo twakwita pull factors. Yari afite ibintu bimukururira kutumvira ijwi ry'Imana, ariko ndashimira Imana ko kwizera yari push factor, cyari ikintu kimusunikira. Kwizera yari intwaro imusunikira kumvira ijwi ry'Imana. Nubwo yari afite pull factors, yari afite ibintu byinshi bimukururira kutumvira ijwi ry'Imana. Ndagira ngo mbabwire bavandimwe, igihe usabwa kumvira Imana no kwizera Imana uzahangana n'icyo twakwita pull factors. Uzahura n'ibigukururira kutumvira Imana. Hari igihe akazi ukora kazakubwira kati ubu se nukareka uzabaho ute. Hari igihe ababyeyi uzumva ijwi rikubwira riti nureka ababyeyi se uzabaho ute. Ubwo se uzakora ubu kudafite ababyeyi? Duhura na pull factors, ibicantege, ariko nubwo hari izo pull factors mu kwizera turaziringa, maze kwizera kukatubera push factor ituma tujya mbere. Bona nubwo twaba tutabyumva, bona nubwo nta bimenyetso bifatika byabihari, bona nubwo nta perereza twaba
yabanje gukora. Aburahamu ntiyabanje kubaza ngo mbese imirima yabire yahirera, mbese aho hantu nimpagera nzahabona abakobwa beza nzashyingira abana banjye. Oya, ahubwo Aburahamu yahisemo kumvira Imana adasabye ibisobanuro. Nicyo nakubwiye, uwitwa Thomas Akwina yabuze ngo ku muntu ufite ukwizera ubusobanuro si ngombwa, ku muntu udafite ukwizera ubusobanuro bwose watanga ntacyo bwamara. Rero Aburahamu yumvira Imana adasabye ibisobanuro, uko ni ukwizera abavandimwe. Ndagira ngo wite cyane kuri iyi ngingo. Abantu benshi baracyageragezwa nk'uko Aburahamu yageragejwe, ntibumva ijwi ry'Imana ribabwira rivuye mu ijuru, ariko ibahamagarira mu nyigisho z'ijambo ryayo no mu bitangaza ikora. Bashobora kubwirwa gusiga umwuga babonaga uzabahesha ubukire n'icyubahiro, kandi bagatandukana n'ab'inzu yabo bakajya ahasa naho bagomba kwiyanga ndetse bakitanga Imana ibafitiye umurimo wo gukora. Kandi inshuti n'abavandimwe bashobora kubabuza kuwukora. Ninde witeguye kwitaba guhamagara kw'Imana ngo asige ibyo yaragamije gukora kandi yarashyizeho umutima cyane, yemere izindi nshingano kandi atangire umurimo mu byaro bitaragerwamo n'ubutumwa? Uzakora ibyo afite kwizera kwa Aburahamu kandi bazasangira ubwiza bw'iteka ryose. Aburahamu ni ikigisho gikomeye, ndetse ni umuntu ukomeye twakwigiraho ibintu bikomeye. Aburahamu yumbabwira ni umuntu bibiri tubwira waranzwe no kwizera kudasanzwe, ariko si uyu muntu mugira ngo ntabwo yari umuntu umeze nkatwe. Ubisome mu itangiriro igice cya 12 uhere ku murongo wa 10 ugeze ku murongo wa 20 urebe ibintu byabaye. Titi ndavuga ngo Aburahamu na Sarayi bajya muri Egiputa, ariko se yarahagiye bigenda bite? Aburahamu yari afite umugore mwiza. Igihe yari ageze mu Egiputa, umwami waho amubonye, uwo mugore amubonye arabya indimi, ariko Aburahamu abimenya kare aravuga ati ndakenga, mfite ubwoba yuko wa mugore we bazakuntwara. Nuko agera kutizera, yibagirwa yuko Imana ishobora kumurindira umugore, maze amugira inama aramubwira ati nuhagera ubeshye uvuge yuko uri mushiki wanjye. Nuko Aburahamu atangira guhuzagurika, ahageze koko niko byagenze arabeshya, maze umwami Farawo afata uwo mugore amuhindura, ajya kumuhindura umugore we. Umurongo wa 17 igihe yaramaze kubikora, umurongo wa 17 Uwiteka ahanisha Farawo n'inzu ye ibyago bikomeye, amuhora Sarayi umugore wa Aburahamu. Farawo ahamagaza Aburahamu aramubaza ati icyo wangiriye iki n'iki kutambwiye yuko ari umugore wawe? Niki cyatumye umbwira ko ari mushiki wawe? Nanjye nkamwenda nkamugira umugore wanjye, nuko nguyu umugore wawe mujyane wigendere. Murongo 20 Farawo amuha abantu bo kumuherekeza, bamuherekezanya n'umugore we n'ibyo yari afite byose. Nashaka kukubwira yuko Aburahamu ntabwo yari umuntu uremye muri matsiye n'izindi taremyemo, ahubwo yari umuntu uremye nkatwe, yagize intege nke. Iki cyari cyaha yakoze kigaragaza kutizera, ariko Imana ihita imukorera igitangaza, imwereka uburinzi budasanzwe buhamya yuko yaza gukomeza kuyizera. Imana ifite ububasha bwo kumurindira umugore. Kwizera ni ingingo ikomeye. Aburahamu hakura isomo rikomeye, ariko nubwo yakuye isomo rikomeye, none se muragira ngo Aburahamu ugira ngo ntabwo yongeye kurangwa n'intege nke? Muraza gusoma igice cya 16, Aburahamu acyura Hagari nawe asuzugura Sarayi, maze Sarayi aramwirukana. Muraza kubisoma ahangaha, muraza gusanga ko umuntu witwa Aburahamu nubwo yari umuntu ufite kwizera gukomeye, ariko yaranzwe n'intege nke. Iki gihe yari yagize kwizera guke, agira kutizera, ashaka gufasha Imana, maze Imana iza kugaragaza yuko ibyo yakoze ari ubunyantege nke, kuko Imana irongera yamubwira ati no, igihe gikwiye Sara azabyara umwana. Aburahamu agenda ahuzagurika, tukongera kumubona umuntu witwa Aburahamu. Muraza gusoma ibyongeye kumubaho bya bindi byamubayeho n'ubundi mu gice cya 12. Muraza gusoma igice cya 20, titiri ravuga ngo umwami w'i Gerari acyura Sara, Imana imutegeka kumusubiza Aburahamu.
mbese yimusini icyaha kimwe n'icyo yari yatsinzwe yongera kugitsindwa. Muraza gusoma amagambo aravuga ngo ahageze nanone murongo wa kabiri, Aburahamu avuga Sara umugore we ati ni mushiki wanjye. Abimeleki umwami w'i Gerari atumira Sara aramujyana. Mbaza Imana ibonekera Abimeleki mu nzozi nijoro iramubwira iti umeze nk'intumbi ku bwa wa mugore wenze kuko afite umugabo. Murongo wa kane, ariko Abimeleki yari ataramwegera arayibaza ati mwami wakwica ishyanga nubwo rikiranuka? Ubwe se wavuze ati ni mushiki wanjye n'umugore nawe ubwe ntiyavuze ati ni musaza wanjye? Icyo nkoze icyo ngikoze mfite umutima ukiranutse n'amaboko atanduye. Gatandatu, Imana imusubiriza mu nzozi iti koko nzi yuko ukoze ibyo ufite umutima ukiranutse, kandi nanjye nakubujije kuncumuraho, nicyo cyatumye ntagukundira kumukoraho. Noneho usubize uwo mugabo w'umugore we kuko ari umuhanuzi, azagusabira ukarama. Ariko nutamumusubiza umenye yuko utazabura gupfa n'abawe bose. Abimeleki azinduka karekare ahamagaza abagaragu be bose abatekerereza ibyo byose baratinya cyane. Maze Abimeleki ahamagaza Aburahamu aramubaza ati watugize ibiki? Nagucumuye wiki cyatumye ushyiraho jyewe n'ubwami bwanjye icyaha gikomeye? Wankoreye ibidakwiriye gukorwa. Abimeleki arongera abaza Aburahamu ati wabonye iki cyagukoresheje ibyo? Aburahamu aramusubiza ati nuko nibwiraga ntashidikanya yuko aha hantu nta kubaha Imana guhari, kandi nanjye nari nzi ko bazanyica bamuha umugore wanjye. Erega ni mushiki wanjye, ni mwene data ariko si mwene mama, kandi koko naramurongoye. Ugakomeza ubona yuko Aburahamu yagiye agoragora. Ariko hari ikintu nshaka kukubwira. Aburahamu nubwo tumubona yari umuntu ugenda ugoragora, ariko hari ikintu nshobora kukubwira kuri Aburahamu. Hari ikintu nshobora kukubwira kuri uyu muntu witwa Aburahamu. Uyu Aburahamu nubwo yagiye arangwa no kugoragora, hari amagambo akomeye nifuza kukubwira mu gitabo cyitwa Byigisho by'Ishuri ryo ku Isabato, igihembwe cya gatatu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu. Ni ku cyigisho cyavugaga ngo ababwiriza butumwa. Hari amagambo hari ku ipaji ya cumi n'icyenda aranditswe ngo Imana asabye Aburahamu kuva iwabo akimukira mu gihugu atamenyereye, aho Imana yamaze imyaka ijana imuhindura mu by'umwuka ikamugira se wabizera. Niyo mpamvu ngo Imana nubwo yamuhamagaye ntabwo yamuhamagaye atunganye, ahubwo Imana yamuhamagaye ngo amutunganye. That's a good point. Iyo ni ingingo nziza cyane. Hari ikorasi no hari ingingo ivuga ngo God doesn't call the qualified but he qualifies those he called. Imana ntihamagara abatunganye, ahubwo itunganya abo yahamagaye. Ubwo Aburahamu yemeye guhamagarwa, Imana yari ifite uburyo bwo kumutunganya. Muvandimwe, nagira ngo nkubwire, igihe wahamagarwaga ntabwo wari utunganya, ahubwo Imana yari itangiye umurimo ukomeye wo kugutunganya. Haleluya. Abantu benshi usanga bamara kwakira agakiza bakagira ngo bamaze kugerayo, ariko ndashaka kukubwira yuko umukristo ubwo yarageze ku musaraba yararirimbye ati iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, aha niho umutwaro wamvuye ku mugongo. Rero iyo Imana ihamagaye umuntu ntabwo aba amaze kugera ku rugero rwo gutunganywa, ahubwo aba atangira urugendo rwo gutunganywa. Rero byasabye Imana imyaka ijana kugira ngo ihindure Aburahamu, imuhindure mu by'umwuka. None se we muvandimwe, uramara iminsi itanu, ukwezi, imyaka ibiri, itanu, icumi mu gakiza, ukumva umaze kugera ku rugero rusumbyeho? Ndashaka no kukwibutsa yuko Imana yifuza kudutunganya kuva ku isura ya Satani ikagenda iyiharura, isura ya Satani yiduharuraho, kugeza ubwo neza ubunyacyaha n'ubushitani buzadushiraho tugasigara dusa na Yesu. Maze Imana yatureba iri mu ijuru ikavuga iti dore murumuna wa Yesu, dore mushiki wa Yesu. None se muvani ko twahamagariwe kugera ku kigero cy'igihagararo cya Kristo, waba waragezeyo? Hagarara, itondera agasozi rwose, genda gake. Imana irifuza kugutunganya kugeza ubusa na Yesu, hakaboneka rwose Yesu mu isi, abantu bakavuga bati nabonye Yesu. Atari uko
hari Yesu nyirizina ahubwo ari uko Yesu yamaze kukunzura yakanzu yo gukiranuka kwe warayambaye rwose. Rero tuzi Imana igutunganye. Ku rupapuro rwa 21 muri icyo kigisho cy'ababwiriza butumwa haranzwe ngo Aburahamu Imana yashaka kumukoresha, ariko icyo yagombaga kubanza kumukorera ni ugusiga amateka ye yo hambere. Haleluya. Imana irifuza ko tubanza tugasiga amateka yacu yo hambere tukagira amateka mashya muri Kristo. Muri icyo kigisho barakomeza ngo inkomoko ya Aburahamu ishobora kuba impamvu yo kugira ibibazo byo kutiringira Imana. Tera se yari ukunda ibigirwamana. Rero Aburahamu yavukiye mu bigirwamana, sabikora bicuruza. Rero ibyo ubwabyo byagiye bimwangiza. Ndashaka kukwibutsa yuko burya amateka yawe, niba wari indaya, niba wari igisambo, niba wari umuruzi, ndashaka kukubwira yuko ibyo bintu byawe bya kera bizagenda bikugaragaraho, kuko uzagenda usabwa kugenda uhura n'urugamba rumeze nk'ubwo ibyagutsindaga kera, kugira ngo nibura imbere y'izina ryawe mu ijuru bandikeho kunesha. Uzanesha iki? Uzanesha ibyakuneshaga kera. Rero ntabwo ari igitangaza kwa Aburahamu yagiye ahangana n'intege nke, ariko mu ntege nke Imana yagiye imwongera imbaraga akagenda nesha. Byasabye Imana imyaka 100. Kandi ndashimira Imana kwa Aburahamu, Imana yamutunganije, Imana ntiyaruhiye ubusa. Igihe cyarageze rwose Aburahamu, Imana yivugira ko Aburahamu ari inshuti yayo. Icyo kintu rero ni ikintu gikomeye tugomba kwitaho. Ku rupapuro rwa 22 muri icyo kigisho haranditse ngo nubwo yari umunyamafuti, haleluya, nubwo yari umunyamafuti, Imana yakoresheje Aburahamu kubera kwa Aburahamu yashakaga gukoreshwa nayo. Ibyo bituma Uwiteka abasha kurema imico ye. Haleluya. Rero ntugacike intege haba ubwo wakwibonaho amafuti. That's normal. Ibyo birasanzwe. Buriya n'ubundi kugana Yesu iravuga ngo uko turushaho kwegera Kristo, uko turushaho kwegera Yesu, niko turushaho kwibonaho intege nke. Impamvu ni iyihe? Ni uko tugereranya gukiranirwa kwacu no gukiranuka kwe, maze twakompara, twagereranya, tugasanga yewe ni ntagereranywa, ni incomparable, ntibigereranywa. Ibyo rero ntabwo bituma ducika intege, ahubwo bituma twumva uburyo dukeneye Umukiza. Rero nakubwiraga Aburahamu, uyu Aburahamu ni umuntu kwa kwibye cyane, kuko ni sokokuruza, ni sekuruza wabizera. Iki ni ikintu gikomeye tugomba kwitaho. Still turacyari kuri yange ngivuga ngo intwari mu kwizera. Aburahamu ni umuntu utangaje. Reka turebe ingingo ivuga ngo Aburahamu yakira abashyitsi atabizi. Imana yahaye Aburahamu icyubahiro cyinshi. Abamarayika bagendanye nawe kandi baganiraga nawe. Ubwo Sodomu yari igiye guhanwa ntibyahishwa Aburahamu, ahubwo yabaye umuvugizi w'abanyabyaha ku Mana. Ndashaka kubwira umuntu witwa Aburahamu, Aburahamu yari umuntu ushobora kuganira n'Imana agahinduka umujyanama w'Imana. Iki kintu nkivuga ntiwumve ko ari ikintu kidasanzwe. Aburahamu yari umuntu w'inshuti y'Imana, kugeza ubwo yari umuntu ungishwa nama ku Mana. Bibiliya nusoma uraza gusanga Bibiliya yivugira ngo Imana yivugira ati mbese Aburahamu namije icyo ngomba gukora. Aburahamu yari inkora mutima y'Imana ku buryo rwose yashobora kwinjira mu nama z'Imana, akagira modification akora ku nama z'Imana, akagira ibintu runaka ahindura, ndetse akagira n'ibyifuzo atanga ku Mana. Ku mpamvu ye nuko nimeganeza muzasanga yuko uyu muntu yiyegura Imana byuzuye, ibitekerezo by'Imana bihinduka ibitekerezo bye ku buryo adashobora kunyuranya n'Imana. Aburahamu rero yari yarihaye Imana kugeza ubwo Imana imwuzura ku buryo yahinduka umujyanama w'Imana. Hari mu cyi ku manywa y'ihangu, uwo mukambwe yicaye ku muryango w'ihema rye, abona abagenzi batatu baza bamusanga ariko bakiri kure bataragera ku ihema rye. Abo bantu atarazi barahagarara kandi bataramusaba kubagirira neza. Aburahamu ahera ko abinginga yicije bugufi cyane kugira ngo baruhukire iwe abafungurire. Ubwo abazanira amazi kugira ngo boge umukungugu wari wabagiye ku birenge mu rugendo, ashaka ibyo kurya arabaha. Kandi ubwo bafunguraga mu gicuku cyarimo amafu, abahagarara iruhande yicije bugufi. Nyuma y'imyaka myinshi icyo gikorwa cy'ubugiraneza cyaje kuvugwa n'intumwa yakoreshwaga n'umwuka wera ati nimukirengagize gucumbikira abashyitsi, kuko bamwe bacumbikiye abashyitsi bacumbikiye abamarayika batabizi. Abaheburayo 13:2. Aburahamu yabonye yuko batatu muri abo bashyitsi be bari bananiwe, nta gitekerezo na gito yari afite yuko muri bo harimo umwe yashoboraga kuramya nta cyaha akoze. Ariko muri uwo mwanya
icyagenzaga izo ntumwa z'Imana cyaramenyekanye. Nubwo bari batumwe kujya gukora iby'umujinya, babanje guha Aburahamu umugisha, Imana ntiyishimira guhora inzigo. Aburahamu yari yarubashye Imana n'Imana imuha icyubahiro ubwo yamuhishuriraga imigambi yayo. Dusoma Bibiliya ngo Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora, niko Uwiteka yavuze. Ubwo ubutaka kw'abaregi Sodomu ni Gomora ari kwinshi, ibyaha byabo bigakabya cyane, ndamanuka ndebe yuko bakora ibihwanye rwose no gutaka kw'abaharega kwangezeho, kandi niba atari ko bimeze ndabimenya. Imana yarize icyaha cy'i Sodomu ariko ivuga nk'umuntu kugira ngo ubutabera bwayo bumenyekane. Ye ubwayo yajyaga kubirebera mu byo bakoraga. Iyo baba batarenze urubibi rw'imbabazi zayo, yajyaga kubaha umwanya wo kwihana. Babiri muri zo ntumwa zivuye mu ijuru barigendeye, basiga Aburahamu wenyine ari kumwe n'uwo yahise amenya yuko ari umwana w'Imana. Mu byumve neza, Yesu Kristo ubwe yisuriye Aburahamu imbona nkubone, bagirana ikiganiro abandi bamareka bagiye. Tekereza ubwo bucuti. Bavandimwe, dukeneye kumva Aburahamu kugira ngo agere kuri uru rwego rwo kuganira n'Imana imbona nkubone. Ntabwo ari ibintu byaje gutyo gusa, byamusabye ikiguzi cost, byamusabye kuva iwabo, byamusabye kugira ibyo asiga. Naho twebwe uzasanga dushaka gukorerwa ibitangaza n'Imana, tukijya mu tubari, tukijya mu bapfumu, tukijya mu Buraya, tukigendana na Prudence mu mifuka yacu, usanga tugifite ibyaha bijagata. Ntabwo bishoboka, biradusaba yuko Imana idufasha tukagira ibyo dusiga, ibyo kwa Satani rwose tukabyanga. Aburahamu yanze Satani, baca umugani mu Kinyarwanda ngo uwanze nyakazanamwangana n'ubuzizi bwe bwose. Biradukwiye yuko twanga Satani n'utwe twose, maze iby'Imana akaba ari byo twibwira. Maze uwo mugabo wari ufite kwizera asabira abantu bari batuye Sodomu. Igihe kimwe yari yarabakijije akoresheje inkota ye, uwo mwanya yagerageje kubakirisha amasengesho ruti n'ab'inzu ye bari bagituyeyo, kandi Aburahamu agerageza kubakiza umujinya w'iteka ry'Imana. Yicishije bugufi cyane akomeza kwinginga agira ati, mpangaye kuvugana n'umwami wanjye, nubwo ndi umukungugu w'ivugusa. Ntiyasabye kugirirwa neza kuko yumviraga cyangwa kubw'ibitambo yari yaratambye akora iby'Imana ishaka. Nubwo yari umunyabyaha, yasariye abanyabyaha, ariko Aburahamu yerekanye kwizera k'umwana usaba sakunda. Nubwo Loti yari yarabaye umuturage w'i Sodomu, ntiyafatanije nabo ibyaha byawo. Aburahamu yibwiye yuko muri uwo mudugudu wari utuwe cyane harimo n'abandi basenga Imana nyakuri. Arabinginga ati, ntibikaguturukeho kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Umucamanza wari mu isi bose ntiyakora ibyo kutabera. Amaze kwemererwa, yizeye yuko niyo haboneka abakiranutsi icumi, uwo mudugudu utarimburwa. Kubona Aburahamu yarasabiye Sodomu byerekana yuko dukwiye kwanga icyaha, ariko tukagirira umunyabyaha impuhwe kandi tukamukunda. Hari abantu batuzengurutse bagana mu irimbukiro isaha yose, bamwe barenga urubibi rw'imbabazi. Mbese amajwi yinginga ari hehe ngo ahatire umunyabyaha guhunga uko kurimbuka guteye ubwoba? Abamwingingira Imana bari hehe? Vanimwe, nagira ngo mbabwire Aburahamu ibye biratangaje. Aburahamu ndagira ngo mbabwire, wenda tugerageze tunabihine. Ntabwo twakwiga ibya Aburahamu ngo tubivuge mu minota ingana itya. Ibya Aburahamu byakwandikwa mu bitabo byinshi, ariko icyo nababwira gikomeye nuko Aburahamu yabanye n'Imana kugeza ubwo umubano unyura Imana, kugeza ubwo Imana ubwayo yivugira iti, Aburahamu ni inshuti yanjye. Aburahamu bibiri mugaragaza ko yabaye inshuti y'Imana. Utinya Aburahamu ko yari afite mu rugo rwe abantu barenga igihumbi, ariko muri urwo rugo iwe wubahaga Imana. Ndagira ngo mwumve ingingo ivuga ngo amahirwe y'imibereho y'umunsi wose. Mwumve, abana ba Aburahamu n'ab'urugo rwe bari barigishijwe ko bategekwa n'Imana yo mu ijuru. Abayobozi ntibagombaga guhata abana babo, kandi n'abana bagombaga kumvira ababyeyi. Urugero rwe rutuje rw'imibereho ye y'umunsi wose rwari icyigisho cy'akanya kose. Ubugwaneza no kuba inyangamugayo byerekanaga ko afitanye isano n'ijuru. Nawe yigeze yirengagiza naho yaba ari umugaragu wo hasi kurusha abandi. Mu rugo rwe ntihabagamo itegeko rimwe
rya nyirurugo n'irindi ry'umugaragu bose bayoborwaga mu butabera no mu rukundo bari bameze nk'abaraganywe nawe ubuntu bw'ubugingo buhoraho mbega ukuntu abantu bake muri iki gihe aribo bakurikiza urwo rugero ababyeyi benshi bagira ukwikunda mu bujiji bitirira urukundo bigaragazwa no kureka abana bakikorera ibyo bishakiye ibyo ni ubugome ku rubyiruko kandi ni uguhemukira isi cyane iyo ababyeyi batagira icyo bitaho bituma urubyiruko rwishyiramo yuko rukwiye kwikurikirira ibinyuranije n'iby'Imana ishaka nuko bakura bakigisha abana babo imibereho itari y'idini bakabashyiramo n'umwuka wo kutumvira nabo bana bakabyigisha abana babo bikaba uruhererekane bikwiriye kwigishwa yuko kumvira ababyeyi ari intambwe ya mbere yo kumvira Imana inyigisho zamaze gusakara zivuga yuko tutakigengwa n'amategeko y'Imana ni kimwe n'uburyo gusenga ibigomana bihindura imico y'abantu ababyeyi ntibigisha abana babo gukomeza inzira z'Uwiteka n'igihe abana bubaka ingo zabo nibumva ko ari ngombwa kwigisha abana bari ibyo bu bwabo batigeze bigishwa niyo mpamvu hari ingo nyinshi zitubaha Imana kandi akaba ari nayo mpamvu ubugoryi bwakwiriye ndagira ngo mwumve aya magambo dusoza hakenewe ivugurura ryimbitse kandi ryagutse ababyeyi abategetsi bose bakeneye kuvugurura bakeneye Imana mu ngo zabo haleluya birakwiye ko mu ngo z'abayobozi z'ababyeyi z'abategetsi haboneka Imana bagomba kuzana ijambo ryayo mu miryango yabo kandi bakagira impuhwe no kutarambirwa mu gihe bigisha abana babo uko bakwiye kubaho bagamije kunezeza Imana abana bava mu rugo nk'urwo baba bafite urufatiro rudashobora gutwarwa n'umuraba wo kutagira ibyiringiro mu ngo nyinshi ababyeyi bumva batagira akanya na gato ko gushimira Imana izuba n'imvura n'uburinzi bw'abamarayika bera nta mwanya bagira wo gusenga bajya gukora nk'inka cyangwa ifarashi badatekereje ku Mana cyangwa ijuru umwana w'Imana yatanze ubugingo bwe kugira ngo abacungure ariko barusha inyamaswa ho gato kuyishimira kandi izo zipfa zidafite ibyiringiro byo kuzuka niba harigeze kubaho igihe urugo rwose rwaba urugo rw'amasengesho n'ubu ngubu reka umutwe w'urugo nk'umutambyi w'urugo ashyire ku gicaniro cy'Imana igitambo cya nimugoroba n'icya mu gitondo umugore n'abana nabo bafatanye gusenga no guhimbaza mu rugo nk'urwo Yesu azakunda kuhaba haleluya mu rugo rwose hakwiye gutemba urukundo rwuzuye imbabazi ubugwaneza no kutikunda hari ingo Imana isengerwamo kandi urukundo nyarwo nirwo rubagenga imbabazi zayo n'imigisha yayo bimanukira abayishaka nk'ikime cya mu gitondo urugo rurimo gahunda ni ingingo ikomeye cyane yerekana idini ya Gikristo hari imbaraga ikomeye ifasha abana Imana ya Aburahamu iri kumwe nabo Imana ivugana n'umubyeyi wese w'umwizerwa kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be n'abo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka bakora ibyo gukiranuka baca imanza zitabera izina ry'Imana rihabwa icyubahiro vandimwe twigaga icyigisho n'ubundi dukomeje insanganyamatsiko ivuga ngo intwari mu kwizera twigaga intwari Aburahamu ni intwari ya kane Aburahamu ni umuntu ukomeye twakugiraho ibintu byinshi ariko reka ducumbikira muvandimwe ese urabona udakwiye kuba Aburahamu wa none Sodomu igiye kurimbuka Sodomu ya none igiye kurimbuka birankwiye ko mba Aburahamu wa none ngo nsabire Sodomu ya none igiye kurimbuka vandimwe birakwiye ko iwacu haboneka igicaniro tugahinduka abantu b'amasengesho ngo ahantu hose Aburahamu yageraga yashingaga igicaniro ngo kandi akashyira ihema rye akahubaka igicaniro akashinga n'ihema ngo kandi iyo yahavaga yashinguraga ihema ariko igicano kikasigara mani magambo aho yageraga hose yashingaga amatorero maze ahavuye hagasigara abahagarariye Imana none se muvandimwe aho ukorera aho wirirwa ahuba bazi Imana yo mu ijuru birakwiye ko twiyegurira Imana tugasaba Imana kutubabarira ikatubabarira intege nke twagiye tugira mu gihe cyashize Imana yacu yiteguye kubikora ndagira ngo niba muri iri jambo hari uburyo mwuko Imana agendera umutima wawe nagira ngo dufatanye kumva amagambo atangira icyigisho cya gatandatu cyo mu kugana Yesu kivuga ngo kwizera no kwemera ni amagambo tugiye gukoresha mu rwego rwo kwigurira Imana twitanga twiha Imana ngo itwakire
kigisho kivuga ngo kwizera no kwemera nakurarikira kuzashaka kandi ukakiga ni kigisho kiza cyadufasha muri ibi bihe turi kwiga intwari mu kwizera reka wumve ni gihe tugiye kwibura imana twitanga ku mana hatangira agira ati kuko umutima wawe wamaze gukangurwa n'umwuka wera wakubise amaso ibibi bimwe bizanwa n'ibyaha n'iby'imbaraga zabyo n'ishyano rizanwa nabyo maze wumva ubizinutswe wumva yuko ibyaha byagutandukanije n'Imana kandi kurimbata y'ubutware bw'ibibi ukurushaho kurwanira kubicikaho ni nakurushaho kumva ko binaniranye kwifuza kwawe kuranduye umutima wawe urahumanye ukabona ko ubugingo bwawe bwose bwuzuye mu ibyaha no kwikanyiza wifuza cyane kubabarirwa ngo ubonere uvanywe mu bubata ariko se ukwiye kugira ute kugira ngo ubone kuzura n'Imana use nayo icyo ukwiye kugira ni amahoro y'ijuru n'ihumure n'urukundo byuzura umutima ibyo ntibigurwa ifeza ntibiboneshwa no kugira ubwenge ntabwo wakwitegaho kubyishingikirizaho ubwawe ariko Imana ishaka kubiguhera ubuntu ari nta feza ari nta biguzi byaba ibyawe urambuye ukuboko ukabyakira Uwiteka aravuga ati nubwo ibyaha byawe byasa n'umuhemba bizaba umweru nka shelegi nubwo byatukura tukutuku bizahinduka nk'ubwoya nzabaha umwuka mushya kandi nzashyira umwuka mushya muri mwe wamaze kwerura ibyaha byawe umutima wawe urabizinukwa wahisemo kwiyegurira Imana noneho yisange uyisabe kubikuhagira iguha umutima mushya maze wizere kwibikora byose kuko yabisezeranye haleluya ndasubira mu aya magambo wamaze kwerura ibyaha byawe umutima wawe urabizinukwa wahisemo kwiyegurira Imana noneho yisange uyisabe kubikuhagira iguha umutima mushya maze wizere ko ibikora byose kuko yabisezeranye haleluya Yesu akiri muri iyi si yigishije ko ariko dukwiye kubigenza ubuntu Imana yadusezeraniye kwizatugirira dukwiye kwizera ko tububona ubukabu bwacu Yesu yavuraga abantu indwara zabo iyo bizeraga ko abibasha yabafashishaga kurora agatuma bizera ko afite imbaraga zo kubabarira ibyaha yabyeruye rwose ubwo akijije ikirema ati mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha niko kubwira ikirema ati byuka wikorere ingobyi yawe utahe ni kubw'umubwiriza butumwa Yohana avuga adutekerereza iby'ibitangaza bya Kristo ati ibi byandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu ari Kristo umwana w'Imana kandi ni mwizera ngo muheshwe ubugingo mu izina rye dusoza ibitekerezo bya Yesu byo muri Bibiliya by'uko yavuraga abarwayi bitwigisha uburyo bwo kwizera yuko abasha kubabarira ibyaha byacu ni mucyo turebe igitekerezo cy'ikirema cy'ibidezida iyo mbabare niyagiraga shinge na rugero yari amaze imyaka 38 aremaye ariko Yesu aramutegeka ati byuka wikorere uburiri bwawe utambuke uwo murwayi yajyaga kubasha kuvuga ati mwami numara kunkiza ndakora icyo uvuga ariko siko yabigenje yizeye ijambo rya Kristo yizera ko akijijwe ashoka amwumvira yemera kugerageza gutambuka abona arabishoboye yumvira itegeko rya Kristo maze Imana imuha imbaraga gutambuka nawe nuko uri umunyabyaha ntiwabasha guhongerera ibyaha byawe wakoze ntiwabasha guhindura umutima wawe no kuboneza ngo were ahubwo Imana yasezeranye yuko izabigukorera byose kubwa Kristo wizere iryo sezerano uvuga ibyaha byawe wegurira Imana wiyegurira Imana wifuze kuyikorera nukuri nuramukubigenje utyo Imana izagusohorera isezerano yasezeranye haleluya niwizere isezerano ukizera yuko wababariwe ukabonezwa Imana izabigusohoreza uzasanga wakijijwe koko nkuko Kristo yahaye ikirema imbaraga yo kugenda kimaze kwizera nawe niko bizamera nta kabuza n'ubyizera ntukarindire kwiyumvamo ko wakijijwe ahubwo vuga uti ndizeye niko biri suko mbyiyumvamo ahubwo nuko Imana yabisezeranye Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro soje nkwifuriza muvandimwe Imana ikugirire neza Imana iguha imbaraga Imana itugenderere muri iki gihe gisoza amateka y'isi twongere twiyegurira Imana twongere tuyihe twongere twishyire mu biganza bya Yesu
Yesu arambuye ibiganza ijo twabonye yuko ijuru ryose rihora riri maso umunsi wose ritegereje yuko wowe nanjye tumwiyegurira. Ndagira ngo mu kwizera Imana ishoboze kumwiyegurira maze duhinduke ba Aburahamu ba none. Nakubwiye yuko hakenewe urutonde rushyashya rw'intwari mu kwizera, nkwifurije kuba kuri urwo rutonde maze ufatanye nanjye kuririmba indirimbo ya 36 ivuga ngo niwe nizeye. Iragira iti niwe nizeye ntama y'ikaruvari we mukiza ngusaba unyumvire ntizibe icumuro mpereye ubu mwami nkuyoboke. Igitero cya kabiri nyuzuza imbabazi ngira inama nziza ntera umwete kuko wampfiriye nkwereka urukundo rudatuba rwaka nk'umuriro. Igitero cya nyuma ningotwa n'ibyaha nkagira n'ishavu unyobore nkura mu mwijima nsembaho amaganya kandi ntundekere kure yawe. Nkwifurije kuba hafi y'Imana mu izina rya Yesu. Mana yacu nziza mubyeyi w'urukundo rwinshi tugushimiye ijambo ryawe ryiza izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye amahirwe waduhaye muri iyi minsi 20 kugira ngo twige uruhererekane rw'ibyigisho 20 twige intwari mu kwizera. Tumaze kwiga iby'Aburahamu biraturenze tubonye yuko wamuhamagaye adatunganye ariko utifuza kumugumisha mu kudatungana ahubwo yifuza kumutunganya. Uko niko natwe twaje tudatunganye urifuza yuko twaguha akanya ukadukorera umurimo wo gutungana ukadutunganya. Uko tubonye yuko udahamagara abantu ari uko batunganya ahubwo urabahamagara ukabatunganya. Mwami turakwihaye niwe twizeye uturekere utugumishe hafi yawe ntuturekere kure yawe. Mwami udushoboze komatana nawe. Mwami kwizera ni impano utanga wayihaye Aburahamu wari mu bigirwamana. Gukizwa kwa Aburahamu ni icyigisho gikomeye cy'uko umuntu wese aramusaba ishazi yakizwa. Mwami Imana turayamanitse wakira imitima yacu ndinginga komeje ngo imiryango yacu ihinduke ibutahamana nk'uko kwa Aburahamu hari ibutahamana. Tubisabiye ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.